Meza mwana wabuze. Muri aho. Ntago. Yewe mukuru. Iki? Niko ye. Ese abagabo ni mu Side eye. Criminal offense. Muri aho. Side Yewe eye. mukuru. Do you understand? Ese nura mwana. Ese nta ndwara mutwaza. Ko nanjye shaje. Ibintu bingana gutya wewe kugose koko. Mwana wanjye se. Ntabuze ukurugera se. Amuciyeho aragenda. Yewe nayindigira nabi bana banjye. Nayindigira nabi. Uwo mwana no haruguru aha kwa Butera ariko abana bubu. Mwagiye kuko mwagiye mugira ni mu. Urabona ukuntu umeze. Uratambutse uri kuri telefone urahita uragenda. Umenye ko nawe ejo bundi cyangwa mu minsi iri imbere nawe si uri kugana wa mukobwa we. Mwana wanjye nagusabaga kuntura nkaruhuka. Wenda nari gukorerwa n'undi muhisi. Unyuzeho na byacu urahita uragenda. Unawake unamukecura amazi. Kandi disi uwo mwana ni ukuri. Mwana wa Reka dore nzamubwire. Ubu se uzagera aho tugeze umeze ute? Rero nk'uyu mukecuru. Umuciyeho uri kuri telefone. Kandi afite akabando ari kugenda. Nose we yagiye gutwara urwo runtu azabona ko ruremereye. Ibyo atarugabanyije. Buriya nawe nawe dore arashaje. Nawe ejo bundi nyuma y'imyaka 5 nawe uzaba watangiye ibintu. None se wagize ngo uyu nguyu yakugendesha amaguru atatu abyishimiye. Amaguru atatu uri kuyumva? Yewe mwumve. Nawe yagendeshaga amaguru abiri. Yewe wa mugabo. Erega wivunika. Abana b'ubu ngubu ntabwo bacyumva. Ese ntabuze ukuntu ukigira. Aherutse ashingiye kwa Nuza. Abana banjye sinkibarenganya. Kwa Nuza baba bafite inshingano nyinshi. Kwa Celestine ko sinafite abuzukuru. Yabyaye bakeya. Imana yampaye. Saza nugusahugwa. Ngwino mutwaze mukecuru. Ngwino mugeze hano ruguru umusunikeho. Ese murabona reba ukuntu umeze baratekereza nawe. Andingira. Ubu urabona icyo kirere kandi ndi bugitware. None se ngakira ngo ijana basi mutwaze amazi. Mutwaze. Bakwishyura. Abana b'ubu ngubu bakwishyura. Ijana njyewe. Mwana urambwira ngo nasoni gusumba koko. Nasoni. Njye ngatwara mwana wa mereza. Abana b'iki gihe baracyasengara. Mbe muto, uwo mukobwa yitwa Mutoni. Mwese muramuzi. Yitwa Mutoni. Ijana ujyana amazi. N'uwo haruguru aha. Njye ntabwo njye sindagufasha. Niko muko. Niko. Sema ni iterambere. Wagiye wubahama. Kuna umenye aho bwirageze. Ngo gufata igiceri cy'ijana nakima ibaze vre. Uzi uko n'30,000 nta kintu byambare. Mbifata nkabona nta kintu biri kumarira. Ntabwo igiceri cy'ijana. Reka ndamubwire amafaranga ayo wagira yose. Nose tugejeje. Reba imyaka afite. Urebe uyu mukecuru ahantu ageze. Abana b'ubu ntibacyumva. Ese weho umwana wanjye cyangwa uwawe ntabwo yazatwaza uwawe ma. Mutwaze niba uri kujya gutya subira inyuma wongere uva uvuye wongere umutwaze njyewe mbabarire. Mwana muto ngwino nkubwire mwana wawe. Bikurenganya ngwino nkubwire. Ngwino nkubwire mwana wanjye. Bigutega iminsi. Dore usaza no gusahurwa mwana wanjye. Nanjye ku myaka nk'iyawe nanjye nagize 17. Ntabwo nagendaga nunamye mwana wawe. Nanjye nabaye muto nkawe. Nanjye gendaga ku maguru abiri nawe mbere. None asigaye agendera kuri atatu. Aka kaguru ka gatatu rora ni iminsi mwana wawe. Sinkwifuriza ngo wenda nawe uzaba udafite abagufasha dore ko waba ufite n'abaja n'abagaragu. Ariko mwana wanjye ibyo se birakureba. Nzagera igihe nk'icyo ugezemo wowe. Yego. Ngeze umva nzaba mfite imodoka sinjye ngenda n'amaguru. Ubwo rero mbere kugenda nawe sinjye ibyo birandeba. None se mwana wa ariko ko nta wamenya iby'iminsi ihaka ko nanjye ntari nzi uko bizamera. Twaza mukecuru koko ufasha amazi ukayamujyanira. Ntega amatwi. Jya witonda utwara ibintu ufitiye ubushobozi ushobora gutwara. Ibyo udashoboye gutwara ugende wicare mu nzu. Mwana wanjye, dore ndagusumba. Ndagusumba. Inama. Kumugira inama. Yumvira.